Ushaka dukine gute? Nyine buretse gato, buretse gato. Turi bukore mu kanya batata nibaza turimo kwiga. Njye nawe se? Twese. Yo kuryamana se? Ntabwo ari kuryamana, ntabwo turi turi ku buriri. None se ko uri kubikora ku buriri nyine? Bitore nyine. Mani ave man babara mano tanizi ibibazo by'iri tore. Nanjye wine. Ako nkubwo bawurwa baramu. Ibibazo baraneje iminsi yose tumaze dukorana. Bimeze gute? Nyine buretse gato. Nkubwo batumutanga batatana bace kuko. Ugira ko ntashirigira. Ubundi ko nakwikundira bake tukabikomeza. Ibi bigende gute? Bigende gute nyine? Turyamane njye nawe sinibyo ushaka. Hari ikibazo se? Nibyo ushaka? Wabivuze rero byivuze. Ngaho tubitwakwanya. Waje ko turyamana? Ntabwo baraza ndabizi. Kuramo password mpamagare. Wahamagaje iyawe ze na telefone. Reka imikino. Ntabwo ndyamana nawe. Nese bitwaye iki si no mukobwa ukaba umuhungu? None se ni ngombwa ndyama ngenda nkundana na umugore wowe ugira? Ikibazo ni ikihe? Uzi ko mwaduhagurukiye man. Ndazifite hara mu isakoshi nzizanye. Kondomu. Urabizi neza ko ngenzi ikunda. Niba utanazikunda byaba ari byiza we. Uzi ukuntu biryoha nako. None ndagaze. Basi wakoze wambabariye man, wambabariye. Hasi. Man waretse man. Wajya ureka ariko. Basi ntabwo uri buruhe ngiye ndabyikorera. Ukora ibiki ariko man? Wewe uvuga ati ntari byo. Umuntu mukuru nkawe wigira gutya man. Okay, surebe nkoreye. Ingaruka ni wowe ziri buze kuzaho. Akusi man, waretse ibyo bintu man. Surebe ibintu nkoreye. Nese mukora iki man? Nese kuri kunyima waretse wowe tukabikora. Ngahibaza. Ya nanegeye mutavuga ati impamvu yaje imbere yacu twamamagara akanga kutwitaba kurenza nayihaba reka nege moto aravuga ati yitega niyo bya 5000 ndabyikota nukuryamye agaramye arangije abankururiye ku buriri Imana ishimwe abuze gato yarafashe hako disa abakobwa ariko sha reka gato reka reka nkubwire nkunda mana umuntu. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me where world felt small, way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping outside when there's no shelter to hide. Maybe drown myself in something that is bottomless. An age when the world felt small. Way Rukota nawe. Oui, njira mani ntago wakinze. Bimete waruga. Sawa. Ze neza. Wabera urazindutse. Umva uyu munsi noneho he. Ntago ari bugukire. Kabisa umeze uteze. Reshe. Ndananiwe. Moto yari yanciye akagongo neza neza. Baraye mu nzoga man. Wenda kuzi nta kindi. Byatari. Ndabona umeze neza. Yana amaguru man. Usaba wiryamiye izi saha kweri. Wakagombye kuba udutegereje wicara hanze. Man, reba aho isaha zigeze saa 3. Hako ntago ngewe ninzavuga abandi bari bahamagara. Kwiye ko ngari mu nzira man, arimo arazana abanita basanga. Wambaye igipira kuri uru ruzo. Kuntu rumeze urwo rupira. None ukora kuzuza ukuntu kuri bushyuhe. Aba ni mu rugo bantu ese nabigenza gute man, hari umugore ngira se mba ni mu rugo man. Meza bitese. Meza. Uri mu bikize? No man, but ndakora gasekere. Man reka ibikiro man, ese uri murangira igitamani. Sereka turi. Shareka imikino man. Kuri kunyira igitamani. Kabengere tube twiganirira. Umva man, ndashaka ko uyu munsi dukora uruboro rwa danje. Ibyo by'ibiboro witonze. Aba tubivuga abandi baje ubwo bahamagare twumve. Akanya barabaje ariko se si iminota mike mwe. Kwamana wahugiye muri telefone wawe. Komane uri kwase uri mubiki. Kanyere tuvuga. Urasaze se? Saze aka kanya ahubwo wapfuranuze. Ruga. Aho guhamagara nuze man. Aba nuze titawe ntabwo telefone iri guca mu mpamagare mubaza hageze. Reka nabavugishije baraje mu kanya bihoreze. Muhamagare numva hageze nge ntago ari kunyita ufite ikihe kibazo? Ariko ufite ibyoya byinshi byo kumagurusha. Man, urga nkunda kwambara ipantaro man. Ariko nubwo ari nabyinshi. Agakoma. Bigiye kugera n'ahandi. Uri kugira igitabo musenzi wawe. Ase uri mu biki man? Se kurwaye ninyo wagira ngo uri umwana wo muri segonderi. Ndagukubita urushyi. Maze nange turi kuvuga bambaye n'uru rugofero. Yava shabyihore man. Umusatsi wanjye uzi ukuntu umeze se? Meze nabi byatari mwana. Reba. Ase wabyihorera ibyo ngibyo. Mani winkabaka man. Winkabaka oruga winkabaka. Se bimeze gute hari ibi watse tukaganira bataraza. Ntago wanganiriza utanywa rose. Sikora ntabwo utari seri none uri seri. Iminsi hari ikintu nshaka kukubwira nabirenze. Mera gutya nyine tuganire. Fresh. Reba se utangiye kuba umwana mwiza. Uzi ko ufite na jaride uzi hano? Barazuhira zigakura. Fresh. Nazo zingana n'iz'umugabo wawe. Ubuya mugabo se ngewe warankingiye. Utaza n'ibintu by'ubugoryi man. Utaza n'ibintu by'ubugoryi. Ndabona utangiye aha ni bateta. Mubwire ko tuhageze man reka imikino. Njye se ndi boss we. Hase wa mbongubwira ariko. Man reka mumwita man ubwire ko tugiye gukora man. Hase bite? Wajya ubaseriye nk'umuntu w'umugabo. Nese ni gute nari seri wamwitabye ko mugako ntayiriho yakubye araguhamagara wowe kuri telefone. Ushaka nyine bigende bite nyine muvuga basi niba udashaka. None njye nawe tuganira ariko. Wajya ureka gusa. Bitari muri filimi se bimeze gute? Iki kibazo. Cameraman yari ya. Umwana se kubona ko nazi ibyiwe kabisa. Ako umwana ushobora gusanga yayobye man mwita. Muhamagaye inshuro 5 we mwihorera. Buretse kambanze mfate kano ka. Ntago wagifata buretse ariko. Mwana mva man ukunyita. Asiruma mfite ibiro byinshi reka manze mfate akantu. Gafate nyine umve hejuru. Urugazi ko wasaze. Cyakoze wara. Bakatwegera man ibyo birakaze. Hasi wasi. Uyu muntu ariko wo mu. No shusha bigende bite. Telefone ushyire ku ruhande. Man baba man oruga. Shaka gufata ku ngufu se. Aka ntabyo ku ngufu. Neza ushaka. Kwirebera ubwiza bwawe uzi ukuntu nako bura ngukunda nubwo dukorana. Urukundo rumeze gute? Mbwira. Dore jaride. Ase man. Uzi ko ndi tusaba tuguze ryari. Mvaho man mvaho. Ase man wambabariye man. Wagiye umuntu w'umuji. Hasi uzi kuri seriye man. Wasinze ariko. Umva nyine mubwire. Warayanywe Heineken. Tubigenza wana va muri ibyo. Ndabizi nawe uranyemera. Umva. No gahishe. Bitwaye. Ko mwana ko natangiye nyina nkabona. Oya man ndekura. Itonda ariko. Nyine ndekura. Urugamba hejuru. Nyine itonde nkubwire ni ibintu byo gukina nta birenze. Wowe ituje nkuko wari umeze. Ushaka dukine gute? Nyine buretse gato. Turi bukore mu kanya batata nibaza turimo kwiga. Nge nawe se. Twese. Yo kuryamana se? Ntago ari kuryamana ntago turibe turi ku buriri. None se ko uri kubikora ku buriri nyine. Itonde nyine. Man ave man babara man utanizi ibibazo by'iri tonde. Nanjye wine. Ako nkubwo bawurwa baramu. Ibibazo babaranteje iminsi yose tumaze dukorana. Bimeze gute? Itonde were. Nyine buretse gato. Nkubwo batumutanga batatana bace kuko. Ugira ko ntashirigira. Ubundi ko nakwikundira bake tukabikomeza. Ibi bigende gute? Bigende gute nyine? Turyamane nge nawe sinibyo ushaka. Hari ikibazo se? Nibyo ushaka. Wabivuze rero byivuze. Ngaho tubitwakwanya. Waje ko turyamane? Ntago baraza ndabizi. Kuramo password mpamagare. Wahamagaje iyawe se na telefone. Reka imikino. Twajya ngura akana k'imyaka. Wagenda man beboro ntabwo reka ngusobanurire. Tutazatuma nkubaho. Mva ubwo mva hejuru atagira umuntu se. Uzi ko wasinze. Ntago uri bume. Ngewe. Kuno naka nakume. Kwanza kanje mbanze fu. Oya wana. Reka ntago wabinkora uri. Nta utagira ngo ufite ibiro byinshi. Man ndekura man ibyo boro bya ntago mbishaka. Tuganireho neza. Ushaka iki? Ngiye ndashaka ko dukora sex. Naragukunze pe. Sex no gukundana. Mfite ibibazo byo mu mubiri, byo mu mutwe n'ibyo mu mutima. Aho uzi kuri seriye man. Ndi seriye man. Ubwo reba bagiye kuza. Bakuntumye ariko. Nta kuntumye mbwira bagiye kuza nibaza biragenda gute. Bijyanye n'iki tugiye gukina filimi nyine nk'ibisanzwe. Nta bya filime nababwiye ko atindaho gake wigira ikibazo. Niba nicyo kiri gutuma ubyanga. Oya ngewe ntabwo ndyamana nawe. Nese bitwaye iki si no mukobwa ukaba umuhungu. None se ni ngombwa ryamagenda ngundana na. Umugore wowe ugira. Ikibazo ni ikihe? Aho uzi ko mwaduhagurukiye man. Ndazifite hara mu isakoshi nzizanye. Condom. Urabizi neza ko ngenzi ikunda. Niba utanazikunda byaba ari byiza we. Uzi ukuntu biryoha ntabwo. None ndetse. Basi wakoze basi. Ibyo boro ugerageze biraferinze basi. Ntabwo byaferinze. Nawe urankunda ndabizi. Yewe urabizi ko nkunda. Cyane. Ndabizi. Uranumamagara amajoro yose utankunda. Ntose guhamagara nk'umubazi kumeze. Unibarijwe iby'akazi. None. Bihura no kuryamana nawe. Hari ubwo mba mfite urufunguzo rwo kubika mashine zawe cyangwa amakamera. Umva nyine nkubwire wowe niba ari nacyo kibazo ufite ndazifite haranazizanye kondomu. Niba utanazikunda reka ibyo biboro. Babaro reka ibyo biboro. Kandi wisuzugura bakumva turi kubura. Orugasubizwa nkuba. Waretse kusuzugura. Basi listen to me nkubwire. Ngewe kota naraye ndoranya n'umujama ramfubya andisha amazi umva nenda gupfuza ukuntu ndi kubabara hano mu kiziba cyo. Mwese urabizi ngiye ko ngiye ibyo nzi kubikora. Wamba ukamfasha tukabikora. Ko nta n'iminota irimo basi niyo akabara agasaha kamwe. Ngiye nababwiye yuko ningera hano ndi bubabwire kandi bagomba kuza nahageze. Yamanira ibyo boro nyine umva ngiye natangiye numva nzi kumva ari ibiganiro kugira ariko nkusobanurire. Ni filime ushaka ko tuzakina se niki? Ntacyo nabyo turabiganiraho. Twanabikora tukazara niba bizunguka. Ngiye nawe turi kuryamana. Mva nyine nkubwire. Mbabarira unyiza aka kabazo konyine. Basi uyu munsi. Uruga. Nta nubwo yanzi karukoteye mana. Ntago ari uko nteye se. Ase ni uko ukomeze burya. Nese nibi ibyo ngibyo nkubwire. Nese njye ndyamana nawe turakundana. Mani oya mani reka jya ureka. Mba urugandeka. Reka nguhekeya unshimire nkushimire. Unshimishe nkushimishe. Ikibazo ufite ni iki? Ako ukeka ko ngende iki mana? Nta kuri umwana ndekura. Uruga wande ndekura mana ndekura. Oya buretse kugiga. Kandi uruga uratuma utazanjya. Kuramo n'iki kigofero. Ubundi vipi wambabariye imana. Buretse ariko akureba nk'ubu ngo kandi uri bwishimuze ku nishima si biki mana nishima ibiki ngende. Oya buretse nkwereka. Mana ndekura. Buretse. Mana uruga wandetse mana. Buretse nkwereke. Nyine wandetse. Akuri imanzi ku buryo unesha umutwe gutya. Wanya muri ikibazo ko nanjye nakigukemurira nejo bundi. Akubanza ba man ndekura. Oya buretse ariko buretse wineza ibibazo n'ibindi bitarashira. Man uruga wandetse man. Ase umuntu w'umuhungu bamufata ku ngufu uzi ko bavuga ko nagufashe ku ngufu. None si wabiritse man wabiritse. Ese waretse tugakora ibyo dukora bikarangira. Wameze neza tukaganira ngo twaganiraga bigutwaye. Ubanza ushaka kufungisha ariko nkuko nabandi bajye babikora. Wapi rambye rero uri kutuma. Ndambye si biki ndakura kazi. Nyine reka nicare neza. Ndekura wanyuranye cyaro suburiri bwabuze man. Asi wanditse man wanditse man. Akusi wanditse man. Tuza ariko waseriye man. Akusi man. Akurejya neza abaturage hanga man bamva ndi gushwana. Man umva nkubwire uruga. Ibi biboro nibwo wagira ute nibwo wazana icyuma. Ntabwo nge naryamana. Ndekura man ndekura. Man waretse kandi uruga uratuma ngiye dushwana man bya nyabyo. Uri ikirema nkuko babivuga. Ndamaze man. Urashaka man uruga ndekura. Ndekura. Ndumiwe koko. Ma ufite icyo kibazo ubundi ndo wakunda man. Waretse se tukagikemura ikibazo mfite. Hakubanza warwaye mu bwonko. Ntago ari mu bwonko ahubwo gusa dore naho hose. Mbabarira. Shamani uruga urisuzuguza cyazo cyo ndabibonye. Nkayibaze nk'ibiboro man wabikora. Tugiye kubibona. Oya. Umva nkubwire uko tatu. Wowe mva nkubwire. Ikibazo mfite wacyumvishe. Reka dufatanye nk'abantu bakuru. Ume nanjye nguhe unyamurira akabazo. Ase uruga waretse ibintu man man. Akwibaza ndekura man ndekura. Ase wagiye akose man uruga wambabariye man wambabariye. Ase man waretse man. Wagiye reka ariko. Basi ntabwo uri buruhe ngiye ndabyikorera. Ngukora ibiki ariko man. Wewe uvuga ati ntari byo. Umuntu mukuru nkawe wigira gutya man. Okay, surebe nunkoreye ingaruka niwe ziri buze kuzaho. Akose man uruga waretse ibyo bintu man. Surebe bintu nkoreye. Nese mukora iki man? Nese kuri kunyima waretse wowe ndekura. Ngahibaza. Sinakubwiye guhera kare kugira ngo tubikore bataraza none nyumvira. Urabona nk'ibi nta nubwo akazi ubundi bugakore nishimye. Kubera iki? Kubera iki? Yakubareba. Man uko twakinguye man. Injira man injira. Simon. Meze bite se? Nizo ari kumwe n'uyu mukobwa nibyo byatumaga wanga kunyuma. Uzi. Mani mubyihorera uzi ukuntu mani no mutipe uzi ibintu ari kunkorera ari gushaka kunkorera. Akose ngiye namukorera iki mani ugiye kuvuga ibiki? Mani uzi no mukobwa mani. Twaragiye kumfata ku ngufu mani rukotana. Ngaho nyumvira. Ni izina ry'Imana umukobwa ashatse kugira ngo njyamane nawe do. Uva. Aho ziko baboneka noneho. Hako yase mani. Naje kare nge yambwiye ngo mwahageze. Nzanzi ngo mwaje. Nsanga ni njyenyine. Man uruga reka nkubwize ukuri man. Ibyo biboro man utazatuma dushwana man. Uzatuma dushwana. Man imijinya. Nibi bintu ari kuvuga. Bro, uretse gato. Bino bintu uruga ari kuvuga niba ari ibyanyabyo. Nibyo man. Reka manze mwibarize. Igihe tumaranye njyewe nge nawe. Wigeze ubona njye ndyamana n'umukobwa. Man reba habaye iki ko numva mufite akaruhu. Man uzi ibintu. Wowe reka nkubaze nge kuva twamenyana. Wigeze ubona njyewe ndyamana n'umukobwa hanga. Uzoroga ibintu akoze man. Nese menya ndiyo mutaza. Aba indongo ibirangiye. Uzi uburyo mbwiye ngo yararyamanye n'umukobwa. Cece nani uruga utanera umujinya man. Utanera umujinya man, utanera umujinya. Tuza man adusobanurire neza ukuntu byagenze. Dusange tuzira rimwe. Habaye iki habaye iki? Dore iki nacyo. Umva nkubwire man. Mutubwire byagenze bite bigenze. Reka ngusobanurire. Dusange tuzira rimwe hano. Ntabwo dusange tuzira rimwe. Yahamagara arambwira ngo mwahageze. Umva. Ziba nawe bari bafashe ku ngufu mwatinze kuza. Uyu nguyu ni umuntu wo gukorera. Umva niba ari ukubina ameze wapi. Genda uruga. Genda reka. Oya, reka musobanurire. Reka. Shaka kumfata banza njyewe man. Njyewe man njyewe ugiye tumaranye. We Anita, banza njyewe ukota. Ntabwo nari nzi ko uretse ntabwo nari nzi ko ibintu uba wivugisha ushobora kubikora. Mana we Imana ishimwe kuba man biri reka mubwire ukota. Ibintu ntabwo nase mwebwe yambwiye ngo mwahageze nguri he harancucubikana yananegeye mutagaketse impamvu yaje imbere yacu twamamagara akanga kutwitaba kurenza nayiha reka nege moto avuga ati yitega niyo bya 5000 ndabyo kota n'ubutege nagaramye arangije abankururiye ku buriri Imana ishimwe kuba gato yarafashe Oya hako disa abakobwa ariko sha reka gato reka reka nkubwire nkunda man umuntu uzana imikino mu kazi rukota ako nawe koko ubundi sinagushaka amacenga gufata ku ngufu abakobwa ngo dukora nawe niwe muntu uvuze amagambo man jewe mba nkubwire tubikora njye nawe turangiza ibintu by'ubuhehe uretse wabikimana kuko ibi bintu ntabwo ngenge mbikunda akoreka maze ngusobanurire igihe tumaranye twanakoranye ahantu hose uyu munsi nibwo naryamana n'umukobwa hanyuma kuki urebye umukobwa uje ejo ugashaka kumwifatira mufatirana gute se kuki urebye umukobwa uje ejo ari kumbwira ngo aryamanye n'umukobwa n'umutipe ngo aramupfubya ukote ntisanzwe agira ikintu cyirari ukote irari wanura ko bivuze man oya niyo mpamvu amamaze mwese sinangaga kutwitaba mwese sinangaga kutwitaba ari koko umuntu nkaye koko mwitonze hari ikintu cyaje cy'umukobwa ushobora kuza kandi iki cyiza wowe wawe oya urakavuge reka vuga ukuri ukuntu umukobwa aza dufite nka gahunda yo gushutinga bari kumva ibintu byose ubwo ari kuvuga arimo arabeshya reka nkubwire bro urashobora gukotana ndamwizeye ma gukota oya bro reka maze ngusobanurire bro reka maze ngusobanurire umukobwa araje ndamubajije ati se abandi bari hehe man ndamubajije ati abandi bari hehe arambwira ngo bari mu nzi urumva arambwira ngo afite agatipe ngo kareka murongo we ngo kanga ngo karamupfu we ni mubabarire ngo ngiye ngo mupfubure man ngiye ngo namupfubure ngiye ngo mupfubure man nta kibazo uzabyihorere man uzabyihorere uretse utandaka wowe na rukotana mukimenya bwa mbere yaratangiye kuzana ibihangano kuri wowe yaratangiye kuzana ibihangano sawa ariko uzagenda umuntu uje muri timu bwa mbere ubwo niki cyamuzanye mureke mbabwire ikintu kimwe rukotana uyu nguyu yaje mu itimu ari mushyashya yego n'abantu bari bahamaze igihe nanjye ndi mushyashya muri timu rukota byaba byarigeze kugira uwo bibaho oya buretse subiza icyo kibazo nigeze ufata umukobwa ku ngufu reka mbaze ikibazo rukotana umunsi wa mbere uno mukobwa aza muri timu wambwiye ngo iki man mani ceko ntabwo nari nzi ko ukomeze man ntabwo nari nzi ko ukomeze yumva amakuru y'abakobwa man ntabwo nari nzi ko ushobora kuvuga ibintu ari nka story ngo utangiye kubizana ntabwo man uzabaze man urambabaje. N'ikimenyimenyi nawe maranye nawe yewe Anita nyine reka nitange urugero Anita ari genda reka mubwire nushaka ntuzagaruke Imana izambabare ntuzagaruke Imana imbabare ntuzagaruke uzagaruke Imana ntuzagaruke ntabwo mukeneye uzakundyamane erega ubu ibaze ba ari nka ribi gutakaza igihe man ni ibintu bihari wavugishije ukuri ariko wavugishije ukuri iyo ajya no gushaka abahanzi ntabwo umushaka ibyo washaka urabibuze yewe ngenda Nyamirambo zirahari zizengurutse ibyo washaka urabibuze none genda ukoresha amavide nka Heineken nkuko n'abandi bayakoresha uzabaze ntabwo wabona nawe uzakoresha isabune udorora ifi musohoke hano tugenda abashaka kugumana n'urukotana mugumane abashaka kuvana nta kibazo mani mugende mani mugende ntaribi mani ntaribi mugende genda ukoresha amavide n'abandi barayakoresha mani n'abandi bakoresha amavide genda nabikubwiye ntabwo mba nshaka akamenyero kawe genda ryamanye nawe agenda ndege mani reka gukabya nawe ngo mufate rukotana uyu ni boss wacu twese turabona boss namufashe twamufashe se urukubona urugungana gutya ari kubeshya ubwe n'iki njyewe ndakubaza ikibazo cyo mani bro yembo mu bantu bari hano bose nubwo uje vuba niwe muntu utekereza kure njye naryamana na njyewe njye naryamana nawe njyewe ahubwo igihanga kiriye ko wari ugiye gufatwa ku yego washingira ku kiko igeze asanga nkuri hejuru se impamvu turi kumva ibyo Oruga ari kuvuga Rukotana ngiye dukoranye igihe kinini ndamuzi buri muntu wese uje muri timu Rukotana amuzanaho uburaya na Cenko ngo aha ahubwo wowe ushobora kuba waramukunze ushobora kuba waramukunze none kuki utagiye niba naragukunze none se Rukota tubanye neza mbese tubanye nabo ukaba waza n'umuntu niba ukorana n'umuntu niba yarakwimye genda mani Heineken zirahari mugende muzikoreshe mureke mbabwire ikintu kimwe Rukota mbere yuko dukorana Anita banza unyumve mbere yuko dukorana Rukota narakubwiye ntabwo mba nshaka akamenyero k'abakobwa tugiye gukora ibintu bizazamo abakobwa benshi ariko ntituzanamo ibintu ngo byo gushaka ngo kubateza no kujyana genda Imana ikundinde Imana ikundinde igutembereze genda ndajya no kubibwira n'abantu bose mwaba nta kibazo ugenda ubivuge man ugenda ubivuge uyu nguyu ni umuntu nuko mukomeze ngo ngwino bose bahageze ngo uri gukererwa fata moto ndayishyura na kabu nayishyura warangiza ukaza kunyifashishwa ku uyu ni umukobwa uyu nguyu nawe ni mushyashya nawe sibyo uretse ceceka mbanze nibarize ceceka ibiki wowe ushyigikira umuntu ugiye gufata uyu ntabwo ari ibyo nshyigikiye nta n'umwe nashyigikiye se nuko umeze mwana uruga nuko umeze ngiye kubaza Cenko oya nimugende musigare no mu byanyu ntasone ariko mbega abakobwa b'iki gihe kweri mani Rukota Rukotana nawe reba timu igiye kuzasenyuka kubera uburaya bwawe mani reka nkubwire ibi bintu ni ukwimenyereza abakobwa ntabwo ibi bintu nari nzi ko ariko reka nkubaze ce reka ngiye mbanze nkwibarize reka mbanze nkwibarize wowe ntabwo nzagaruka munsi mani nushaka ntuzagaruke mani nushaka ntuzagaruke umva nta nubwo nifuza kongera kugaruka izina du nanjye ntabwo nzisera kuzagaruka mani nta kibazo ahubwo abakobwa mwebwe musigare nta muri kuntera ubwoba bimeze nanjye ndigendeye bro ugiye kubera uruga ashaka kufata umupfu mani njye nakubwiye ntabwo mba nshaka agasuzuguro k'abakobwa none se nanjye niko nanze mani nakubwiye ngo aha hantu tuzahuriramo n'abakobwa benshi tuzagira gute mani bagomba kumenya ko turi seriye n'ibiki nujya kuzanamo ibintu byo kubatereta no kuryamana nabo ni ukubimenyereza mani none ndebera ibintu none se njye bro reka maze nkubaze njyewe ukeka ko impamvu nanze kuryamana nawe ari ukubera iki kugira ngo atazamenyera se inde byonyine urugaza ku munsi wa mbere urugaza ku munsi wa mbere nawe ibintu wambwiye urabyibuka Nese namubwira kubwira iki mana ni nabwo nahise mubwira ati nitujya kwimenyereza abakobwa ntabwo bizaba byiza ako mani wowe igihe tumaze igihe tumaranye mana ngene urawe mureka tuganire ndi mushyashya hano ubu se kuki aticana ngo tuganire ngo abivuge neza akahita agenda yivumbura ari wowe se bibaye dore wenda kuva wenda hajemo n'ibintu byo kumufata ku ngufu nawe wamenye inkurikizi hari igihe wasanga agiye no gutanga ikirego mureke tuganire ahubwo twumve niba hari umuti watuma dukemura ikibazo cyabereye aha. Koko ahubwo ibyo bintu nibiza hano, nibiza hano bisange nagiye. Buretse gato, Cheko muhamagare kuri telefone. Muretse gato muhamagare kuri telefone mubwira ati se biriya bintu ko kuvuze nibyo. Mwumve ko nakubwira. Numva atakuye ngo ashaka kumbeshyera umenye ko ngubeshye. Urumva? Nye namuhamagare, muhamagare. Wamuhamagaye. Wamuhamagaye. Kubera ko impamvu nge nta numwe bera. Namuhamagare. Yumve yuko atamubwira ngo ntabwo ari ngewe. Kubera ko ibintu yakoze arabizi man. Arabizi. Urumva? Abakobwa mani baraza hano batagatinze we arinze ukavuga gutyo. Kivuga ariko ni ibiki mwana? Urumva man? Hakuzi ko mwana abakobwa mwasaze. Oya. Kumbi nuko abantu abakobwa bose bateye mwana. Aza kwirongoza yarabuze cyabuze umuntu yirongoza. Fata phone ya mwana. Ufite amayini? Aya mayini. Kesi nanamuhamagara man. Nashaka agenda ajye kundega kuri ribu baze bapime basange barebe ko nigeze mufata ku ngufu. Ako buretse nani? Arige. Bavuga ngo urukira mu kasoro ugatwara nyoko. Buretse uzabureba wowe. Ndakuze kurusha uko wize. Ariko mwana ntago mwabigira. Mureke twumva ariko reka bitubwire. Nani bibo ako mane kamwe nshaka bino biboro nzabireke. Umuntu umaze iminsi ibiri muri team. Nashaka bino biboro nzabireke. Ntabwo nzongera kwirirwa ngiye ndyama. Ngiye ndyamana n'umuntu nkuriye man. Kutese. Reka twumve. Shamana yacaze muri isi. Yacamo gute se ko wasanga nawe? Reka yihamagare. Ibintu by'amahere. Nawe nta mayinite ufite. Reka nze dukoreshe yanjye simukadi ya kabiri. Zigira. Reka bazikuremo. Nge nta nimero ze mfite. Okay. Ruga. Bimeze bite? Ne no isi ujyaye. Okay, nanjye uriya muniga namukatiye ntabwo nshaka kongera gukorana nawe. Ahubwo banza umbwira ibyo bintu biri seriye yaragiye kugukorera tujye kumurega. Nahavuye ntago ndimo gukorana nawe nanjye ubwo ntago twaba tugikomeje gukorana. Ahubwo mbwira ikintu kimwe. Wa Nese Ruga, niba wanamushakaga bikaba birangiye tukuguye utabikoze, ni ngombwa uze umubeshyire kuriya ku buryo nanjye nanakivumbura tukaba tutazongera no gukorana. Usaba ndi imbabazi. Ese Olga kuri umukobwa mukuru kubera iki wakitwara kuri? Nta nubwo wari kwijijisha nyine ngo ubone ko ibyo washakaga bidaciyemo, ureke kutwiteza nyine ubireke. Aho nyumvira n'izina ry'Imana. Ubu nk'uyu nguyu wamubwira iki Imana? Nabwiraga ati mureke guhagarara. Nawe reba nawe reba uburyo wari uhagaze wari ushinzeho Imana. Ariko nuko none si Imana. Ikigaragara kubera iki dukunda kuzana abantu nyine nawe barebe nyine birebe nyine. Birebe nawe nyine birebe. So wari ugiye kufata mani nkawe ngiye muri mwana w'umukobwa nabonye ko yanagatinze Imana. Ngiye ngunda gushyira mu gaciro. Nago nge nta cyazo cyereka ngubwire Imana wowe nakubonye nago wagira uruhande uhagararaho kwa kabini wowe uzi kuntu ushinjije Imana se sindabamenye sibyo ariko icyo nagenderagaho mvuga nuko nashakaga kuvuga Imana yako arukurira kuna ari kwisararanga hano kwisararanga ni ibintu bisanzwe uko byagenda kose nge nzakoreje tu ntabwo ndi muri nta nubwo nanjye reka nkubwire bro ahubwo reka mve no muri ibintu bro man reka nkubwizwe mundeke mbanze ndyame sinzire kabisa nibuzanye umuntu nyine umenye gute se mu bugiye kuko warushinjije nkunda abakobwa uburabyibagiwe akakanya ukantu se ariko urakagira namwe rero urakagira ubu ngaye baze bira bintu bikubayeho none nagushinza kuri byarakagira.